Uza ashaka gukorera aho hanuza ashaka gukoresha gakengerezo. Uhendwa ni uwe? Ni ukorera aho ngaho. Ni umuntu n'ubundi usanzwe ari umukiriya wawe muziranye nk'uko ufata umuntu ukamukunda nyine bisanzwe ku ruhande. Akaba ari umuntu wawe nyine mukaba mwaza mwaryamanira aho ngaho. Okay, natwe turi abantu kandi dufite umutima. Nubwo nyine tubikora mu buryo bwo gushaka amafaranga ariko tugira umuntu dukunda ku ruhande twiyumvamo ku buryo bya bindi abakiriya bacu badukorera nyine ushobora kutabyishyiramo cyane ahubwo ugashaka wa wundi umva ko ariwe nyine mwamarana ibihe byawe nyine wumva yuko ariwe muntu ushaka iruhande rwawe. Alright, reka ngusuze kandi ngo ikaze we wahisemo gukurikira Kasuko Media TV and of course nje ndi wa muhungu wanyu JJ Mubera umuhungu cyane. Aho tuba tugenda tuganira n'abantu benshi babagiye batandukanye tubagezaho ibiganiro bitandukanye ariko muri iyi minsi murabona ko turi mu gihe cya COVID-19 imibare irimo iragenda irushaho kugenda izamuka ubona ko abantu bari guhitanwa n'iki cyorezo ni benshi cyane. Aha ngaha turi rero ni mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gikondo ahangaha ni mu kahaduha turi ubu ngubu ni mu kagari ka Kagunga mu mudugudu wa Kabuye ya mbere tujye kuganira n'abaturage baho rero abantu baho tumenye ubuzima uko buhagaze ubu ngubu muri iyi minsi ikindi kandi tukwibutsa ko ugomba kwambara agapfukamunwa ugakaraba intoki kugira ngo iki cyorezo cya COVID-19 ukirinde bityo nanjye mbere yuko mbanza kuganira n'umuntu tugiye kuganira reka mbanze nshyiremo agapfukamunwa ubundi yinjira muri frame duhita tuganira. Turagusuhuje uraho neza? Muraho neza. Uraza kugerageza kudufasha kugira ngo uvuge cyane kubera ko twambaye agapfukamunwa mu rwego rwo gukomeza kwirinda COVID n'ubundi ariko ntago bituma tutaza kuvuga cyane kugira ngo abantu batwumve. Yego. Muratubwira amazina yanyu? Nitwa Mushimiye Imana Latifa. Latifa tugusanze aha ngaha nawe hano niho utuye? Yego. Ubundi Latifa ni muntu ki? Umuntu uvuze ngo yitwa Mushimiye Imana Latifa ushobora kuvuga ariko se Latifa buriya ni umukobwa ubereye hariya gucera cyangwa wasanga ari umubyeyi wubatse? Ndi umumama ufite abana babiri ariko nyine agumbana n'umutware nkora mu rwego nyine rw'abitwa indaya. Ukorera mu rwego rw'abitwa indaya nibyo koko twaje aha ngaha n'ubundi tuje kureba ubuzima mubayeho muri iyi minsi ubu ngubu bihagaze bite ubuzima muri iki gihe cya COVID-19? Ubu ngubu ntabwo byoroshye kuko tubayeho nabi imikorere ya mbere ntabwo ari nk'iy'ubu ngubu mbere hariho amafaranga ariko bitewe na COVID ubu ngubu ntabwo tukibona aho dukorera urumva ko nawe nyine tutorohewe. Umuntu ashobora guhita agira amatsiko amagana akibaza ati se ubundi mbere mwakoraga mu buhe buryo bugatumaga mubona amafaranga menshi? Uburyo twakoreragamo wabaga ushobora kuba wajya mu kabari ugahuriramo n'abagabo mu tubyiniro se ariko ubu ngubu urabizi ko utubari dufunze nta hantu nyine wahurira nabo. Ubwo bisa nkaho n'abanywa icupa bari kurinywera mu rugo kuko nibyo byemewe ubuse ntago muba mwaragiye wenda mufata nk'amanimero y'abakiriya hari ukuntu umuntu aba afite abakiriya b'imena. Okay baba hari ariko numwe numwe naba amafaranga nyine kubera nyine ibintu byahindutse n'amafaranga bari makeya ushaka kumuhamagara nawe akakugira sinye yanaza se akagufobya bitabitewe nuko mbere nawe uko byari bimeze atari ko bimeze ubu ngubu ahubwo yaraguhaga wenda nk'icumi akaba yaza akarara akaguha bitanu nuko nguko nyine. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu niyo gahunda murimo gukoreramo se mwebwe nta sisiteme mushobora gushyiraho yo kuvuga ngo wenda namwe mushyireho ka kandagira ukarabe cyangwa mushyire ka sanitayiza aho ngaho? Okay ntabwo byo nyine byashoboka gusa nyine mu rugo kandagira ukarabe bihari ariko nyine urabyumva ntabwo dukunda kubirebaho cyane sanitayiza yo urumva ntiyabura umuntu mu mufuka ubu ngubu asigaye ayigendana mu buryo bwo kwirinda ni ibintu rero byumvikana. Ari ukuntu umuntu urumva ntago nzi wenda kuri business yanyu mukora ukuntu biba bimeze hari ukuntu nko kuri boutique nkatwe ubusanga muri karitsiye dufite nk'agakaye kwa kazungu tugenda tugafata uwo muceri tugafata ibiryo abakiriya banyu ubona nta kuntu mwaba mufite nk'udukaye mubandikamo? Oya na by'amakayi umukiriya nyine mubashije kumvikana usanzwe ari umukiriya wawe n'ubundi ntago yagira ikibazo kandi uhari nyine mubyumvikanaho ku buryo n'ubundi ejo cyangwa ejo bundi nawe yashaka ukuntu akugenza ukaba wagaburira abana. Ushobora no kuvuga ngo wenda umukiriya ushobora kumukopa? Ntabwo tubyita gukopa nyine ni ubwumvikane. Ntabwo mubyita gukopa nawe se ubwo ntaba kugiyemo umwenda? Ubwumvikane nyine ni umwenda ariko tubyumvikanaho.
atari ideni. Eh naga bari ideni. Nubwumvikane hagati yanje n'umukiriye. Ese ubwo ntubuzamwishyuza? Kumwishyuza byo birumvikana. Uzurumva abana banje baburara kandi nzi neza yuko nange hari byanje namuhaye. Mwese kuki mutabyita ideni kandi uba wumva kurimo amafaranga? Nyine twe tubyita ubwumvikane ariko nyine urumva nabyo ni nk'ideni n'ibindi bisanzwe. Hanyuma wenda reka turebe mu mikorere yanyu yahambere mbere ya Covid. Mbere ya Covid ku mugani w'abandi bo mu mateka ngo mbere y'abakoloni. Reka natwe turebe mbere ya Covid iki cyorezo navuga ko ni icyorezo cyashegesha isi yose ntago ari mu Rwanda gusa dufite iki kibazo. Mbere ya Covid washoboraga kwakira nk'abakiriya bangahe? Mbere ya Covid hari imikorere myiza, ushoboraga kuba watahana nk'abakiriya batanu, icumi se bitewe n'ahantu wakoreye. Ubu ngubu rero ushobora no kwirana n'umuntu uguhamagaye kuri telefone. Ni ukuvuga ngo mbere ya Covid niba mbyumva neza watangiye uvuga ko umukiriya yashoboraga kugwa nk'icumi, washobora gutana nk'abagabo nk'icumi, ubona uvuga ngo wakoreraga nk'ibihumbi ijana ku munsi. Birashoboka. Hari uwazaga nyine aguha nk'icumi, hari uwaguhaga bitanu. Ubwo ntabwo bose nyine batanga yangana biterwa na sisiteme muri bwa bikoremo. Ivuze sisiteme umuntu ahita agira amatsiko. Sisiteme ziba zitandukaniye he? Tumenye ngo abakorera icumi baba bakoresheje sisiteme, abakorera bitanu baba bakoresheje sisiteme. Hari uwuza ashaka gukoreraho, hari n'uwuza ashaka gukoresha agakingirizo. Uhendwa ni uwuhe? Ni uwukorera aho ngaho. Uba wumva se utari muri risike kuvuga niba umuntu aje agakorera aho ngaho, hari uburyo bwo kwipima muba mufite cyangwa ufata risike nyine ukavuga ubwo aratanga icumi nta kundi ndirengera ingaruka? Ni umuntu n'ubundi usanzwe ari umukiriya wawe muziranye nk'uko ufata umuntu ukamukunda nyine bisanzwe ku ruhande, akaba ari umuntu wawe nyine mukaba mwaryamanira aho ngaho. Icyo kintu uvuze wamugana gihita kinjyana ku kindi kibazo mba mpise ngira amatsiko kwibaza. Ariko se umuntu ukora uyu mugabo w'uburaya ashobora kuba afite abakiriya benshi, yego se ntago ashobora kuba afite wenda nk'umuntu umwe avuga ngo bakunda nawe aheraho ngaho tutamwatsa amafaranga? Okay, natwe turi abantu kandi dufite umutima, nubwo nyine tubikora mu buryo bwo gushaka amafaranga, ariko tugira umuntu dukunda ku ruhande twiyumvamo ku buryo bya bindi abakiriya bacu badukorera nyine ushobora kutabyishyiramo cyane, ahubwo ugashaka wa wundi umva ko ariwe nyine mwamarana ibihe byawe nyine wumva yuko ariwe muntu ushaka iruhande rwawe ariwe wishimiye. Nk'iyo ufashe ukaryamana n'abagabo icumi ku munsi, ese bose uba wumva ubifiringa cyangwa uri kubikora nk'akazi gusa wumva nta kintu uri kumva? Wowe ubikora kubera amafaranga? Ntabwo ubikora kubera ko umukunze abugira ngo arangize gahunda ze nawe ugahe amafaranga yawe? Wowe nta kintu uba wumva? Ndareka ntabwo ubitekerezaho, ubitekereza ibirayi by'abana. Hanyuma wenda reka tujye ku gikorwa nyirizina cyatuzanye aha ngaha. Ntabwo twaje kugira ngo tubanze tumenye uko akazi mugakoramo, ahubwo dushaka kumenya ubuzima ubu ngubu uko buhagaze muri Covid. Watubwiye ko ufite abana babiri. Abana bawe ni bakuru bariga? Harimo uw'imyaka irindwi n'uw'imyaka ibiri. Ariko uw'imyaka ibiri yarigaga, ariko kubera ubushobozi bukeye ubu ngubu byarahagaze n'agakega. Uw'imyaka ibiri cyangwa irindwi? Imyaka irindwi. Ntabwo nyine akiga kubera ubushobozi bukeya. Ntabwo nyine amafaranga akiboneka nk'uko yabonekaga mbere. Kubatangira mituweli ntabwo biba byoroshye, ni ibintu nyine biba natwe bitatworoheye. Ni ukuvuga ngo ubu nta n'ubwo mituweli yawe n'iy'abana ntabwo murazitanga? Ntabwo byishyuye. N'ubundi nk'uko tujya tugira abantu badufasha kugira ngo badufashe kuremera abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye, nk'uko twari turi n'ubundi no mu gikorwa cyo gutanga mituweli, hari ababyeyi b'Inyamata twari turimo gutangira mituweli. Abangaba rero nabo ni abandi bakeneye ubufasha nk'ubwo ngubwo. Nyamuneka nawe ushobora kugira umuntu ufasha, umwe cyangwa babiri cyangwa batatu cyangwa icumi bitewe n'ubushobozi ufite. Hanyuma ubu ngubu ku kijyanye n'icyo kurya, wenda tureke ibya mituweli ubwo tuzagenda tubirebaho gake gake. Ku kijyanye no kurya, abana babayeho bate, wowe ubayeho ute? Okay, ibijyanye n'ibyo kurya, akazi nyine urabona ko kahindutse. Umuntu ntagaguma hano yicaye. Ubu ngubu dusigaye amaboko nyine, umuntu agera gucya agashaka n'ikindi kiraka yakora kugira ngo arebe ko abana barya. Nyine ubwo ngubwo niba ubonye igihumbi ukazo abana bakarya, nakundi nyine twabigenza. Niba ubonye n'uwo mugabo ugira ukuntu bigenza ukagura nk'ubugari nk'ibiro bitanu ugasigara ushaka ibishyimbo. Ese umugabo ushobora kumuzana n'abana bahari nta kibazo? None se wana twabigenza gute gahunda kaba ari akazi? Abana ni abahungu n'abakobwa? Harimo umukobwa n'umuhungu. Ntabwo uba ufite impungenge se ko umukobwa nawe yazakura akakomeza agatera ikirenge mu cyawe? Oya, ntabwo mba mbyifuza. Nanjye Imana indengeye nyine, ntabwo umwana wanjye yakura nk'uko nakuze.
wumva nka kandi kazi nta kandi kazi ushobora gukora uretse ibyo nago nkabonye nakanga nako nagakora wumva nka kazi wakora rakaye ba numva imana yama nk'ubucuruzi uti uvuze ku imana yago nk'ubucuruzi ariko hari amafaranga yagiye atangwa mu budehe mwebwe ntago mwigeze mwiyandikisha nago twayabonye mwariyandikishije se eh batubwiye ko bavanguriye ku karere twe nago twahamagawe kuvanga umurenge kije igera ku murenge ku karere baravangura liste ntago rero twebwe twibonyemo reka tugushimire kandi nyitso ubwire mukomeze mwihangane ubushobozi ku bushobozi bwacu natwe dushobora kugira icyo tubona tukabafasha ndetse n'abaterankunga bacu batajya bahwema n'ubundi kuduteringa bo mu bitugu nabo dushobora gufatikanya tukagira uburyo twabaremera tukabahindurira ubuzima murakoze cyane sawa murakoze namwe Yose ni kasoko media TV warukomeje gukurikirana hanje ndi Jay Mubera ahangaha twari turi n'ahantu bita mu gashyekero cyangwa se muri mu murenge wa Gikondo aho mu karere ka Kicukiro muri kabuye ya mbere umudugudu ni kabuye ya mbere turimo turaganira n'abantu bakora umwuga w'uburaya turimo turareba ubuzima bwabo uko buhagaze muri iyi minsi reka nanjye nkuremo agapfukamunwa nduhuka ariko nanone nababwira ngo niba utarakora subscribe kuri kasoko media TV uyu niwe mwanya wawe kugira ngo ukore subscribe like share comment kugira ngo tugende dusangiza abandi ibi biganiro nawe ushobora kuba wenda wagira umuntu umwe ufasha cyangwa babiri ushobora kuba utafasha abantu bose ariko ugafasha umwe cyangwa babiri cyangwa batatu cyangwa icumi bitewe nawe n'uburyo uwifashije stay in touch komeza mukurikirana ibiganiro bya Kasuku Media TV